kuri kanyarira buriya ushobora gushaka kugira ibyo wifasha ukangiza ibidukikije se gafumbira which is good Rwanda ni wahantu umukobwa ashobora kujyamo umwe ni nko muri arena akambara akantu gasa n'akabonerana nk'igituza kigaragara agahita afungwa none hibaze none ngo yakora imyenda yose bakagira mu bantu kandi makubwiye ngo nakwicara akarubwira ati none utana amatipu none ngenda nagutosa uraryamye unyihanganire ngo amagaye amasaha y'ikiruhuko turi kuri televiziyo nge na babo twumvikana byatunaniye hari inkuru ngo wakoze nawe ngo yagiye ngo ahantu ngo bambara ngo babyina bambaye ubusa buri muri Kigali habaho birimo nkuru ariko babusa niyo yisomye we nyine tuwe turetse kuyisoma eh koko aho hantu hariho iyo nkuru niyo byo byanyabyo harahari rwose uko biri kose ikinyamakuru nk'igihe ntago twatangaza inkuru itariyo yego harahari rero harahari muri Kigali mwishyamba na Yesu yajyaga mu gashyamba kiherereye ntacyo na Yesu yajyaga mwishyamba kiherereye none bari babiri bajya hiko yari iherereye bashobora kwiherera uri umwe abandi bakira ari babiri hari ikibazo mu ishyamba arimo ubwiherero burahari ahantu hiherereye ugenda ukiherera wabigenzamo gake uri kumva buriya akanyarira intare umve ukuntu ibintu abantu bakora biturije amategeko nabwo ni ibyo rutezera ambwira ambwira ati buriya imisozi yo gusengeraho yego mu bihugu byayiteganije bayiha n'ibikorwa remezo bakavuga bati hano twateganyije ko abantu bazasengera bakashyira amatuwarete aho umuntu yakiranja bagashaka ama first aid harimo ukuntu umuntu buriya yiriza cyane akagira ama hypocrisy cyane ku buryo bamusupporting hafi aho ngaho hakaba hari abantu babishinzwe The Choice Live. Da cyangwa wayiguze nyuma ugeza. Ibyo bintu wabyihoreye tugatangira ikiganiro. Komera cyane. Erego buturi mu kiganiro. Harya. Kimideri se? Oya. Eh? Cy'amakuru y'imyidagaduro. Ibyo bintu ugibikora. Nigeze kubona ngumbwira impamvu. Eh. Wenda ni impamvu nge mita mbyanga. Eh. Nemera ko umunyamakuru demonstration ye. Aje gu mu kiganiro. Idakwiye kuba nk'iyo mu guest. Oya. Ariko noneho wowe biratandukanye. Ya. Kuko wambaye ibintu by'abagese. Banza wumve. Yewe tuna gari umunyamakuru. Oya ni umunyamakuru. Rakaraka. Uyambaye nagaru naga nabwo ari umutumirwa. Ni umunyamakuru. Noneho umutumirwa bazabatumirwa. Bituma uki umvase. Ubituma uhi cyubahira umuhanzi. Nimba ari umuntu yakoze indirimbo ze zaramuvune. Eh. Tibyo. Bro, uwo muntu abamaze hafi ubuzima bwe bwose. Abiharanira. Agaranira platform. Akajya kugura ibintu bimuhenza kambara nk'abastyle bikamuhenda. Warangiza yazi imbere yawe none abigaragaze. Ugiye kugaragaza ibyawe uri umunyamakuru? Eh. Oya. Oya, iyo ngiye tukomeza kugera kose iraza kugaragara. Akantu abantu bari kuyibona. Akantu umuhungu wanjye ampaye ngo nambara kankagende. Eh. Nari nzi n'ibyari. Ni sawa cyane rero. Nibyo se? Eh, nibyo cyane. Si ibyo se. Ntore ibikote ry'abakire. Oya, iri nta. Iri kote rituruka mu ho bita Uno Fashion Agency. Ni umutipu bita Dani. Ni umutipu ugira amakote adasanzwe. Dani. Wo mu mujyi. Wo mu mujyi uramuzi umusore kabisa yari Dani collection ngirango pana Dani collection n'undi mutipe ufite na protocol yitwa Dani Uno Fashion ifite na Uno protocol yego yambika amakota abantu mu bukwe uburyo nk'ubu ngubu umuntu ageze cyakarongora bwa kane bamwambikira abageni oya we nushaka kurongora bazakwambika niba zabura ato nagera ndongore bwa kane ibindi biduharire kabisa ese makuru y'abana bari mu ngomo gatata ni muhangara Abo magatata nibo nzi abo abimuhango babaza uri buze nyuma Amakuru yabo mu gatata Amagatata barahishe bameze neza Arahishe pe Ariko rwanda mwana nahishe Ese bakaba bangahe Bakaba bangahe bari mu gatata Sha nange sinyambasha kuba Abimuhango wenda naza kubaza nyirabo Wowe abo mu gatata sinyambasha Uyagirizwa bameze bati ni bangahe Burangira icyororo sinyambasha kuba Wabarabana wowe aho barabana ni hatari kabisa ngira ngo namakuru menshi tuza kuba dufite ariko amwe muri yo turaza kubabwira yuko ari kimwe rugisize umushoramari coach Gaeli yunze na The Ben ni ibintu bashyize ku mbuga nkoranyambaga zabo yaba coach Gaeli ndetse na The Ben barapostinga baravuga bati reunion y'abavandimwe ikimwe rugisize ifoto ishushanya igisa n'ubwiyunge cyah The Ben na Bruce na Gaeli eh
aho ngaho kandi ku rundi ruhande uyu munsi nabwo ifoto ijya gusa nk'iyo none yagaragaye muri mu mikino ya basket aho n'umundi Kael yari yicaranye na Bruce bakanikaho bati Big Giant nagize ngo yari yicaranye na Benny ubu izo foto zo yicaranye na Bruce nizafashwe kuva kera ya ubwo nyine ndewe cyo nabonye ni amafoto na caption cyo ko ziriho ivuga ita bavanimwe bongeye guhura ibyo bwiyunge ntabwo mbizi kuko sinzi niba baranashwanye ntabyo wamenye ntabyo namenye wowe wabimenye mbwiye oya ikiza n'ubwiyunge reka tubare ngo dutindaho tureke ibindi nahoze mbona bamwe kubiyunze bari kwifotoza abantu bifotozanyije babiyunze bro byonyine kuba The Ben yarakandagiye muri Kigali Universe ni ibintu bitangaje kuva yafungura ataratarakandagira ah ibyo ni bihagije aye mba ni mipaka ifungurwa ikongera igafungwa ukomeze nkaho ndi genda gake ubu bwiyunge nta byumwe rubiri mbuhaye ah mipaka yarafungwe mbona rongera irafunzwe aho mugenda gake ndamubuka muri ibyo bintu ndavuga nireka ntegereze ibizava urabare kuko abisokoza uko byogoshe oya ngenda gahoro gahoro gusa byaba ari byiza ye byaba ari byiza cyane byaba ari byiza cyane kubera yuko ni ibintu byinshi twabona ngira ngo hari n'amakuru menshi agenda avuga icyagiye kikorwa kugira ngo bari abantu tubone biyunze turaza kubigarukaho ngira ngo reka tumane tubwire abantu amakuru mu nshya make ngira ngo kandi ni cyumweru gisize ministre w'urubyiruko ndetse n'ubuhanzi mu nshingano ze agize icyo avuga ku ntambara y'amagambo akomeje kuba ku mbuga nkoranyambaga aho abarimo Yago Pondat ndetse na Sky 2 na Godfather na urimo urikumva nabandi bagiye batandukanye agise cyabavugaho ndetse yibutse urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ko yacunga neza ko nta byaha muri gukoreramo kwakoze amakuru yawe mu nkuru uce yararumira akoze inkuru sori gusoma inkuru yekomeza yego yego abaza nimba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha reka da ngo byimeze bite ni ukuvuga ngo nyuma yo gucyocyorana kwa oya nyuma yo kwandikirana ibintu byinshi bya bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga no kuvugana ministre utuma twishima Abdalla yaje kwandika kuri Twitter avuga ati byatangiye numva ari ugutwika ngira ngo ni ukuryoshya showbiz ibintu bisanzwe atari ko nimba hagezemo ibintu by'inyangarwanda n'ibindi bintu bya bitandukanye ahangaha ntabwo bikiri showbiz ahubwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rucunge neza nimba nta byaha biri gukorerwa muri bino bintu ubwo ashyiraho hashtag y'abantu runaka yego harimo Yago harimo Sky 2 harimo wowe harimo na Godfather ntago ndimo urimo da banzu nankuremo ngiyewe mu mazina nkoresha ku mbuga nkoranyambaga zose no kuri Twitter nitwirene muri ndahabi ariko yashyize hirene uwo ntabwo ari nge bayirene mu Rwanda ni benshi reka da uramwigarabye nkuremo uravuze ngo ntabwo ari wowe nizere ko na ministre atari nge yavuze kubera icyo atakuvuga yego ibyo bintu mbigezemo nti ibintu byinya ngo nizere ko reka nkubwire muri karitsiye iwacu nimba ari nange yavuze nabyo ndabigarukaho nabyo uze kubigarukaho muri karitsiye iwacu hari umusazi wari uhari ntabwo ari umusazi hari umuntu uri kumva ntabwo wakivuga yari afite ikibazo cyo mu mutwe yakora ibintu biri bizarre abantu bakamushungera bagasana ati ni wowe akagira ngo bari kumufana bamushungereye uri kumva icyo kintu kavuga ati reka abantu barankunda kabisa iyo ndi ku muhanda ndi gutoragura amashashi baba bancagaye komeza nyine witabe cukura cyane hanyuma umusazi na ministre bahuriye he ahuriye na ministre wenda bose ni abanyarwanda ndarangiye mbabona njya mbabona wenda icyo bahuriye n'abanyarwanda mbabona ntabwo muzisazira reka nkubwire icyonzi ni uko ino mihanda cyangwa izi mbuga nkoranyambaga baraza kubashungira mugira ngo ibintu by'abasazi ko iryo jambo ryanaciwe ninde uvuze abasazi aha ubu urabagaruye kandi wihorere wakomeje ukavuga incamake z'amakuru wa muhungu urabagaruye turaza kubigarukaho mbere ukavuga ka ministre nawe uvuga uhagaze ntaribi ntabwo mpagaze ndicaye mbere na mbere ni icyumweru kandi gisize Miss Jojo atangaje yuko atazagaruka mu muziki mu gihe bamwe bavuga yuko hari indirimbo afitanye na Bwiza uribuka ko Bwiza mu minsi yashize yashyize hanze ifoto ari kumwe na Miss Jojo hanyuma kandi amakuru akavuga yuko bari bafitanye indirimbo nanjye ngiye kubivamo niba sinzagaruka urabona byagoranye ese wumvaga uyu mubyeyi yagaruka muri ibi bintu byanyu
Koko uyu mubyeyi yari yakoze ibintu bye mu gihe cye ngo yabitangaje bitangarira iki subundi ko nta gitangaza ari umutegereje barite nanye nari mutegereje da ngo kuri iki yongera ndirimbire tukabyina ibyo byaba ari nka Cecile Kayirebwa ariko aracyaririmba gutyo nyuzamo akavuga ateka nongere uyu were aravuga ati nta kongera oya rwose umubyeyi yari yigire mu bindi bintu eh nagakwiye no kuba tugutumugarukaho ushaka gutuma rwose ari zinisha buriya ni nacyo kintu abantu bakwiye kujya bubaha iyo umuntu arimo arakora akazi gatuma ubwe ku giti cye cyangwa se amazina ye bwite akoresha mu ndangamuntu yewe n'abatarereye mu ndangamuntu ayahindura igicuruzwa sibyo yego ndahindira mucyo arahita gukira murindira mba oh yes kirira muri umugabo ngo agiye kuvuga ijambo ry'ubwenge ambo ehe unagira ngo dukure uri mu mubyeyi eh nuko akazi kaba yaragakoze aho rena karangije buri umuntu wakoze akazi like mu myidagaduro bakwiye no kugira igihe bahabwa bakubahwa bakitwa ba legende kubera ko hari ibintu batangiye babwiza barabikurikira ibyo nakubwiraga rero uwo muntu wahibihisemo abishaka akavuga ngo njyewe ndi umuhanzi yego njyewe ndi umwartiste ngomba kugeraho mpura n'imbuga nkoranyambaga n'ibitangazamakuru n'ibindi bindi bindi niyo mpamvu ikigo runaka kigira umuvugizi yego umuhanzi afatwa nk'ikigo runaka brand yego akwiye no kugira buri umuvugizi iyo atamufite yirwanaho arivugira niyo bihagaritse rero ukwiye kubyubaka iyo bihagaritse cyane ukamenya ko atazaza kuvuga muri ibyo bintu nawe ukabimukuramo ariko hari ibintu biba umuntu akora bikamukurikirana uko byagenda kose ntago Miss Jojo niyo yagenda akaba depite niyo yabiki niyo yabiki ntago tuzabura kumva tukabyine ntago tuzabura kumva inshuti n'izindi ndirimbo zitandukanye nuvuga ngo ni ibintu bigomba kuguherekeza uko byagenda kose biraguherekeza ariko wabivuyemo biraguherekeza pe ndabyemera yego ariko ntago mujyana Nese wagize ngo iyo kanya muraje mujye niwe mu rugo mumenye ngo gukuntu ngo byagenze mwabyihoreye aho ni tuhagiye ntarubwo mpaze iyo business iyo brand ntaga cicuruza sinzi muri ko byo byo bintu yego abatakiri muri iyo business rero byiza kubyubaka avuga uti uyu muntu ibintu ntaga nabwo nyine ntaga kibone inyungu muri ibi bintu reka nange ne kubimushyiramo kuko ntacyo bimufasha yego kandi wenda ntanabishaka ku ruhande rumwe ndabyumva ariko ndagira ngo ubwire ko nibi ntago yabivugiye kuri social media ze n'uburyo yari yatumuye nka Miss Jojo ugeze kuririmba aba aribwo bitangaza n'ubwo ngo azahura ari Miss Jojo azabivamo ariko azahura ari Miss Jojo ariya yitwa Joyeuse yego ni Joyeuse kamuha amafaranga kuri mu ndebe izina rizo usugira uramo urayama koko urayakanda nayo nohereza ko ari umukire kazi wabo ari ukuntu ujya kureba izina ubwo tukansori ese ni bwa bubo wabyihoreye nta kibazo nuko umubaho muri jean de kubera kubera ko ndibuka nka Miss Jojo arimo bantu bakoze music buriya nka Austin abazi story ye cyane Austin nawe yarakoze kubera ko ndereje ngo twakirishe bakarungi aravuga ati ngewe namansuraga mu kabari Austin yareye musi muri ako kabari yego ntabwo ababeshyerega cyane nuko nyine Austin atakerera ngo abe proud abivuge ibyanye n'imyaka se cyangwa ngo kwe musinga aho bamansuye yareye musingaga eh ahwi none bya warugize ngo yaramansuraga urakoze ubwo story yahindutse harabavuga ngo yaramansuraga mwana ngo kwa nyira rock Oya man. Nukuri. Ine Austin ariko manzi ryo nuba bijoboka. Shibaro yavuze ko yemusinga. Yavuze ko yemusinga gakaka. Akwi. Shibu asa. Urakarya shigande. Bavuga bate? Urashaka kuvuga iki? Ewe. Kambaze sibaba na. Sibaba na muke iyebare. Iyebare. Eh. Webare Shiba. Oya mvuga tu webare nyabo. Webare nyabo. Eh. Amukuyeho bya bindi amukuye ibyo benshi batekerezaga ko yamansuraga n'ukuri abantu bagiye bayamansura bagiye bahindura story ya Austin Mani bayigira mbi baravuga ngo yamansuraga na Shiba kandi nimba umuntu yarakoraga nko kuri radio yego n'ukuye musinga birahuye cyane ko Austin ni umuye musi mwiza cyane igize kubimbwira abantu barabihakana ati umwana bambeshye ntabwo namansuraga ati nare musinga
Shiba yabivuze ati rwose. Aravuga ati Austin ntiyamansuye ati nge naramansuraga. Yego. Austin akiye musinga. Ako buri umuntu yemusinga gute bari kumansura. Abavuga ngo iki? Wow. Ngira wowe urarayo. Ariko nawe sinyira ngo ngufitiye ikibanza wose. Engana. Ufite ngo house of subscribers. Engana. We no urarayo na aha ufite uhafite. Ndarayo mansura cyangwa? Uhafite ubuhamya. Araha abantu bashobora kugira ngo ibyo bintu uri kuvuga ni zawe n'akabari turazizi waduhaye ubuhamya ahubwo bigenda bite ntago araha numurara bibanga mu bya politique ngiye wapi kabisa waje mugeza babyabaye politique ni weekend kandi isize n'icyumweru gisize kandi rusine uyu ngubara muzi cyane yambitse impeta umukobwa n'undi baramaze igihe kinini bakundana yego yego ese uje utekereza nawe kuzambika nk'umuntu impeta ugapfukama ukamwambika ntabwo nzapfukama ariko nzaye mwabika Nago zapfukama ariko zaye mwaka. Kubera iki tuzapfukama? Ntabwo ugiye napfukame n'umwana w'umuntu. Umva umuhuje ukwemera. Ibyo ariko? Nanjye ntabwo nabihakanye. Iki ntabwo urumva amavi yanjye arababaye cyane. Asenga asaba? Asaba Imana ati nkura muri ibi bibazo ngira ute. Nkabona Imana iciye akayira. Ariko na kera abantu barabapfukamishaga abantu barajugunaga. Noneho ibaze nk'imyaka nyine napfukamishijwe nakoze nk'amakosa mu ishuri, mu rugo. Rero nimba ijambo ry'Imana rivuga ngo amavi yose azapfukama mu izina ryawe bavuga Yesu ntabwo napfukama mu ry'umugore bakomeza bakomeze gushaka ko hari umukobwa uvuga uti ngiye n'utuntu utanere rivupfukamye ngiye ntabwo n'utanere rivugiye kunyambika impeta ntabwo nayemera biretse se napfa kumwambika impeta cyangwa gupfuka byose icyizere cyo kumara iki simwe muragifite ariko uretse ko njyewe ntabwo nzongera kuba mwize iki ntabwo nzongera kubaza umuntu ibintu byacyo cyangwa gushaka wabonye inkuru ngo y'umugabo wishe undi kubera kumuheza ku nkeke yo kumubaza impamvu adashaka babona iriya nkuru ari nka pita aze nk'ubu Petero nakwica uzaba uzize iki ko abantu muzikora nzongera kuyimubaza umunsi nka pita yakurituye mu bintu dusigaye tuganira ndamubwira ati nukuri miliyoni ine ntabwo nkimubaze ibintu byerekeranye n'abagore gusa ntabwo mve babikora ni imyemerere yabo ariko njyewe kuba mbibona nkurikije n'ibintu bikubaho umaze kubaka urugo ntibikize wabibwiwe n'ikize oya ni muri kamere y'umugabo umugabo ari muri kamere y'uko akwiye gutanga yego sibyo niwe usabwa ibyo mu rugo ni umutware w'urugo rero kujya muri izo nshingano zisabye upfukamye simbyumva nabyo ngiye nzapfukama nimbona uwo mpfukamye ahubwo buriya uko byakabaye abagande nibo babikora neza bika none ubwo babirenze abagande babikora neza niwe ugira tu mugande rwose mugande kazi nabwo nubwo atari byo kubera ko still ni umwana w'umuntu abapfukamiye ariko ngira ngo byose wenda sinzi nimba uriya murongo ari byo uvuga ngo amavi yawe azapfukamira Uwiteka gusa Imana gusa kubera ko ari ibyo hari n'abantu bafata ijambo ry'Imana nabi ku buryo gushobora kubicisha hari umuntu ugeze kuduha story ngo abagabo babiri bari gusenga mu ishyamba urukumva haza intare umugabo umwe ariyirukira avamo undi aravuga ati reka ngiyeyo icyo nzi nuko nsenga nisi bari bagiye mu ishyamba gusenga bamarikiriya mu butayu na Yesu yajyaga mu gashyamba kiherera ni mu ishyamba si mu butayu mu ishyamba na Yesu yajyaga mu gashyamba kiherera ntacyo na Yesu yajyaga mu ishyamba kiherereye none bari babiri bajya he ko yariherereye bashobora kwiherera uri umwe abandi bakerera ari babiri hari ikibazo mu ishyamba arimo ubwiherero burahari ahantu hiherereye ugenda ukiherera wabigenzamo gake uri kumva buriya akanyarira intare umve ukuntu ibintu abantu bakora biturije amategeko nabwo ni uburyo rutezera yambwiraga ambwira ati buriya imisozi yo gusengeraho yego mu bihugu byayiteganije bayiha n'ibikorwa remezo bakavuga bati hano twateganyije ko abantu bazasengera bakashyira amatuwarete aho umuntu yakiranja bagashaka ama first aid ari nk'ukuntu umuntu buriya yiriza cyane akagira ama hypocrisy cyane ku buryo bamusapotinga hafi aho ngaho hakaba hari abantu babishinzwe ni ukuri kanyarira buriya ushobora gushaka kugira ibyo wifasha ukangiza ibidukikije se gafumbira which is good koko rwanda turi kujyamo ariko ukagera nta kubyaba bidateganya none tubetse gato ugize akabazo wiyirije ukabura isukari kagwa kawa wazagezwa ku kigo nderabuzima ryari ko na moto ziri kandi iyo imana itabyemera
ntabwo yabyemera abasenga bizera ko Imana iyo mana niyo yavuze rero ngo tugira ubwenge nimbumbura zabareka sawa urukumba hanyuma nari nza basenga nibyo zibasenga yego ariko nanone uko wasenga kose making sure ko kandi ikindi cyakabiri ubuyobozi bwa bikubujije ni ikindi n'uno cyatugikomeye kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo ubuyobozi bushyirwaho n'Imana tugomba kubwuba asante mbere na mbere ugiye muri gahunda yo gusuzugura gusuzugura ubuyobozi bwakuje kujya ahantu uratugiyeyo kandi ugiye gusenga Imana yabushyizeho niko iyo ugiye kurwana n'icyo wagiye mu murongo ubuyobozi bwakubwiye niwe bwakubwiye bati hara ntihemewe ukajya hemewe ni hatari ni hatari ku bintu byerekeranye n'Imana ngiye ntabwo nyabyivangamo cyane kubera ko buriya aha hari abasubizwa ari uko bagiyeyo basenga batagiyeho bikanga bikanga pe ibyo bena urusengero rwa mbere rwani mu mutima yari kubita kubuza kujya guterana n'abandi no kwigomwa no muri bibiliya ntihari ahantu uribuka abayuda kugira ngo batabarwe Esiteri yahamagaye abayuda bose ati mwikubite mwambara amagunira twibabaze turebe ko Imana yatugirira impuhwe ntabwo akibabariza mu nzu wawe ntiwababara ariko ugomba no kwigoma none se abayuda ntabwo bari gushobora kwiriza batambaye amagunira ariko barayambaye kugira ngo Imana nyine ahantu ari safe uzanacunga ubundi abantu basenga cyane mu buryo bwa nyabwo bubaka inzu bagasigamo icyumba cy'amasengesho yaho niyo wacu natwe mu rugo buriya turagifite aho kugira ngo ujye kuribwa n'ibikoko ku ntuza akavuga ati mufunge kiriya cyumba ngiriremo ibihe byo gusenga ni hatari ibyerekeranye n'Imana byo biba ari hatari noneho n'amadini n'amatorero muri ino minsi nahoze mbona abayada nanjye bayabaze ese wowe uri gusengeraho ubu kwe ku rusengero rafunguye hehe turi guterana kabisa hehe ani igikondo kuri assemblée chrétienne wateranye uyu munsi nateranye rwose aho ni sawa natwe iwacu turi guterana kabisa hano mu giporoso kwa Rutayisire n'ubundi aho yabaza yobora twateranye tugira nibihe byiza cyane sawa cyane rwose eh ni sawa cyane n'icyumweru kandi rene gisize The Ben ndetse na Rema na Green P bataramiye mu karere ka Musanze ngira ngo kino gitaramo cyo turaza no kufata umwanya tukivugeho ndetse tunavuge no ku gitaramo cya Shiba yakoreye muri Camp Kigali ni bitaramo bibiri byabaye muri weekend ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye na makuru menshi ahubwo ikintu numva twakora twakwakira umutumirwa wacu ni byaba ari sawa cyane ibyo bintu nibyo byaba bisengeye Ibyo bintu ni sawa cyane kabisa kugira ngo tubone gukomeza ari nako dusaba abantu kudukurikira ku mbuga zose za Isibo cyane cyane The Choice Live kuko bakomeza kwabdatinga ibiri kubera hano ari nabwo agiye guca abatundwa batandukanye ubundi nkuru tukazinjiramo imwe ku yindi imwe ku yindi turagusaba gusa gukomeza kubana natwe ahuri hose mujye ariko uno mutumirwa ari kuza ngira ngo tukaba tuvugaho gato no kubyerekeranye n'igitaramo cya kubwira abantu igitaramo cya Shiba nicyo ngira ngo cyane cyane tuze guheraho Irene sinzi nimba babashije kuhagera urukumva igitaramo cya Shiba cyagiye kiraba ariko icyitwa Sound hano Kigali hariya muri Camp Kigali kiba ibindi bindi kabisa kibi bibazo bikomeye cyane Sound se yabuze ya papa kuva umuhanzi atangiye kugeza arangije nta ndirimbo ebyiri yaririmbye zirangira wari uri yose cyane ubwitabire bwa rumeze gute ubwitabire bwo ni kibazo cyane cyane ko nge nabonye ko igitaramo hano mu Rwanda iyo wazanye umuhanzi nka Shiba ukavuga uti igitaramo ni Shiba niwe muhanzi mukuru uzi ko birutwa nuko wavuga ngo igitaramo ni cya reka tuvuge wena ni cya Bushari wenyine kuko abantu baza baje gusupportinga nde baje gusupportinga Bushari yego ariko abahanzi bose bari bahari ni igitaramo cyaciyeho Bushari kizamo gicamo Bushari gicamo bwiza Philip Peter acuranga nabandi bagiye batandukanye ariko ubwitabire bwari hasi none bafashe bajya muri ya tente nini ya tente y'amabana 5000 uri kubibona regira yose yari Rani Peter urabona sanande ni Peter yari yabaye igikara cyane hariye bakabije ubundi se n'inzobe mu gake akoba urabona namwe mutuma ni urabona ntiwamenya ngo marinette arahera haraso ese gotas araso se mama ne mpamvu yatinze
Ya. Ni igitaramo rero cya ship cyatumye umuhanzi mukuru Sheebah Karungi ariko akaba umutamye karabutaka. Yego, abaganda n'icyo kintu bafite cyane cyane kuri performance zabo ziba ziryana. Si we wavuze ngo ni umumansuzi. Ziba ziryana, urumva yagomba kumansura kuri stage kandi abayabonye neza ko abanyarwanda batabibona kenshi akaba mansura nibyo ngibyo. Abanyarwanda nabo kenshi nabo abonye inkuru yo kugeje ubundi yanditse ko hano muri Kigali ngo hasigaye hari ahantu bamansura arabambaye ubusa buri buri. Yego. Irene reka nkubwire buriya mu buzima uzajya ugira inshuti wazitekerejeho. Ejo bundi mu minsi yashize umuntu yarampamagaye. Ati babu ngwino nkwereka ahantu tujyana. Ndavuga nti sawa ahantu. Ni hehe? Twari turi hano kuri hoteli imwe hano ka Kicukiro. Kacyiru. Umunigato turagiye. Yego. Inkuru neza y'igihugu imeze. Nta kintu babeshyo. Nibyo koko biri serie? Bro. Twaragiye twinjana mu gipangu. Nge nkagira ngo n'ahantu wenda. Okay, ukinjiramo nari gipangu gisanzwe. Yego. Ngezemo nta n'iminota 5 nahamaze 10 ntago wabishobora ntago waberezista keretse nyiri umuntu wakuriye mu mabandi mu biki byose uko bwabambaye ubusa buri ako byera mu Kigali urumva ari ibintu ndi kukubeshya Kigali hano Remera capitale none habakobwa bwo wabona ukabona mu buzima busanzwe ni umwana wahuru gatereta beza apana no kuvuga ngo ni ibikobwa we apana no kuvuga wenda ngo ni abantu utamenya urukumba abana beza imyaka 2020 ni irindwi aya papa kandi narigereyeyo bambaye ubusa buri n'iminota 5 nahamaze nahise nsohoka ndavuga ngo ibaze nk'abantu bansanze hano hantu ntabwo ibyo bintu bibi Kigali ahubwo se abantu baba bahari ibipapa ubona byo oya man iyo ntabwo bibi Kigali ni izina ry'Imana aya ese biremewe ntabwo byemewe n'ese bwo polisi ntabwo ibizi itabimenya aho hantu icyambere cyo ntabwo ntago ari ukuvuga ngo ni ahantu ujya ari uko ngo bafite pasi ngo bahereza umuntu akapapuro ko kwinjira umuntu yakujyanye uragenda ukinjira kwinjira rero ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 nyuma ya saa sita bagira icumi ariko abantu babishyura nk'abishyura amasuka ibyo bintu birebaho muri Kigali Kigali barabeshya mu Rwanda rwa Gasabo hano ahubwo se kure hano muri Gasabo ahubwo niyo bawe na Paul Kagame aya murabeshya ibyo bintu bibi Kigali reka mwihorere ubwo biremewe bro abana bato abakobwa b'imyaka 2027 umva impamvu ibyo bintu mpamya katari byo yego ubu ubucuruzi nk'ubwo butemewe n'amategeko ntibushoboke Kigali rero noneho nge nige ubera ibyo dukubwira ndo umunyamakuru ubwo buremewe ya baba we ubwo babwemeye ubundi buryo ubwo biremewe nyine sinekereza ko bashobora kwemera ubucuruzi nk'ubwo ubusa ndakubwira ngo ubusa buri aya urumva urabeshya buri babura beshya babibuka kuri umunyamakuru isubireho ahubwo numvise ikintu uri gushaka ushaka ko nzakujyanayo kandi sinzasubirayo izina rya Yesu ntabwo nzasubirayo reka none se kuko harahari haturangire twumve niba hahari i Remera mu karere ka Gasabo ku muhanda w'amabuye Remera hano muri Gasabo bro karere ka Gasabo reka gafite menya buriya katamugira none uzambwira ngo ubwo bucuruzi burashoboka mu karere gafite menya ukagira menya gusa sa ahubwo kwari injuye abibona n'amaso ese ko nana kavido wafashe narabyumviye avec imedesiye nyine ko nana kavido wafashe ngo byibuze ubifite na fact ntabwo ufata video biba byemewe bakwa ka telefone umunyamakuru wakoze iyo nkuru eminsenge yumva siko yitwa hari ubufoto yafashe yihishe no ku nkuru kariho ni ukuvuga ngo ukihagera telefone ubuyifite ariko iyo umukobwa aje agiye gutangira kuku barazibaka ugomba kwishyira haba ari aba bouncer wagira ngo barinze umutekano w'ibintu bitabaho ehe gusa sinahatinze none barambwiraga bati none amasaha yakuze mu masaha 9 tiba ari mama wararaye hake ibyo bintu sinzi ko cyake Kigali bibaho ntabwo mbizi ibyo bintu ahubwo wenda wakwibaza uti ibyo bintu bikorwa ababishinzwe babizi ni inzego z'umutekano n'ukuntu zimaze ko zizipanuye cyane Kigali mu rwa Gasabo ntabwo bikunda ibyo bintu kankwihorere iyo nkuru yayimi nayo menya atari yo njyewe niyo ni inkuru nanjye niyo hari nigereye uretse gatoya ugiye kuyisoma kamamagare yeme muhamagare eme ntabwo muhamagare inkuru yarayanditse aho njyewe nigereyeyo umuntu wanjye nyarambwira ati ngo n'umwerekano duca oya ndinjira ariko umuntu ahise nanamusiba mu nshuti zawe umugeze ahantu nk'aho ngaho ntabwo natindana nawe ahise namubroka ibaze nka leta igusanze aho hantu ntabwo ibyo bintu mu Rwanda bishoboka kamwe ngo babu mu Rwanda hari abantu babyina bambaye ubusa buri aya mwiza harya ngo buri utaza kugira ngo rega nibi bavuga ngo ntabwo umuntu yikwije ntabwo ibyo bintu buri nana kenda na gato nana kabindo nana gato buri komera cyane emi uraryamye nyihanganire ngo amagayo masaha y'ikiruhuko
turi kuri televiziyo nge na babo twumvikana byatunaniye hari inkuru ngo wakoze nawe ngo yagiye ngo ahantu ngo bambara ngo wabyina bambaye ubusa buri muri Kigali habaho birimo nkora ariko babusa niyo yisomye we nyine tuwe turetse kuyisoma eh koko aho hantu hariho iyo nkuru niyo byo byanyabyo harahari rwose uko biri kose ikinyamakuru nk'igihe ntago twatangaza inkuru itariyo yego harahari rero harahari muri Kigali nako nahigiriye nange none se ndimwavuga y'inzego z'umutekano ngo maze nazi baze nimba zihaze byihuze inzego se nange nago nari ngambire kubwira inzego ko abantu bahari nge nagiye ahantu mbona ibintu bidasanzwe mbikoramo inkuru hatagira n'ukeka ko nabikoze kugira ngo inzego zihamenye cyangwa ikinye nabikoze kugira ngo nimenyeshereze ba Irene na ba Babu ko ari ahantu habera ibintu bidasanzwe ubu ko Babu watumye ajyayo ubwo azavayo yagiyeyo nikana ibura n'indi kubihakana yagiyeyo nyine umunyamakuru avana n'umuntu akubise n'umuntu yakubitera iyo mahirwe kubera ko urumva yarafite ibibazo bibiri icyo umujinya yarafite imijinya ibiri iyo uhase no hejuru urumva ko ahise yivugira imijinya ahuye ariko icyo nabazaga kuko observation yawe wabonye aba bambaye gute abakobwa babyina irene baba bambaye okay usombaje imyambaro yego baza bambaye imyenda y'imbere gusa mhm nayo baraciye imyanya y'ibanga igaragara yego e barahagize deshire eh kuburyo imyanya y'ibanga yibona yaba hejuru no hasi kwa general mubaza atamasaha yakoze no uko babyina yego bena amasegonda 30 bahagije eh naya myenda ibivuyemo Yesu Kristo yego none bakaza bakakwicaraho Irene ye nge nasohotse bakakubyinira bambaye uko Adamu rwose umwa mwambaro wa Adamu na Eva yewe ubundi uko ari kuri televiziyo nange ngiye kuvuga ibyo babwiye umwe mu nshuti zanjye twahuriye shaka ukuntu ubigorora umukobwa yamwicaye wamubyinira amubwira ati n'unkoraho ndakumenaho amazi yego wabigoroye urakoze cyane ubwo ntako atagize ngo ngerageje kubigorora ntako utagize nibaze ubundi se amasaha abana ntibaryame oya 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 nejo nejo bakiri babwakeye baburetse nanjye ndi umwana eh ndagushimiye Emmy yego urumva nkubeshya ubwo noneho Emmy we nk'umuntu wari wagiye mu kazi uretse ko wenda ushobora kuba byarahindutse akazi agakomeza akanenjoyinga urumvise we byarashyize gutya akomeje komeza nge nahavuye wagiyeyo nagiyeyo ariko umuntu wanjye nahisemo broker ndanamusiba nyine ariko babu ariko babu wari kubura n'iki ku mubroker ko wari wahamenye ariko nyine tujye dutekereza ibaze nk'ubwo nicaye nk'ahantu nk'aho ngaho hakorerwa ibintu bitemewe bagahita baza bakadufata ahubwo wenda kuko na wa cyane ko ndarashya ari iminsi aho ndakumva ndakumva nurezaje kuvuga ko nyuma yaho aho ndakumva warakenze uravuga utaha kugira ngo umuntu ubize icyo reka nitahe nzabibonera hano umuntu arakwangaje kugusubiza si byo nkubwira se nahise mu broker niyo mpamvu ngo nahise mu broker urakoze ku mu broker nahise mu broker ndanasibanda nasibare nshuti mbi n'abantu badukurikiye ujye umenya inshuti zawe aha ni kujyana ujye ubanza urebe uzi ko unashobora kunyana ahantu nk'aho ngaho agasohoka nk'ugiye kuri telefone akahita ahamagara ahubwo we bagasanga atarimo wowe wicaye watamo cyane ko utaba unahumbye wenda kumva wageze ni wahumbye kumva ibintu yemavuze wahumbye urumva ko Emmy yamaze mu mwanya akanararamo Emmy yarenjoye inzira y'abanyamakuru yatanze n'amatiku uriya abanyamakuru rimwe na rimwe ni nayo mpamvu sinzi nimba bizadushobokera ngo tugerageze dusobanurire abantu ukuntu uyu mwuga rimwe na rimwe hari igihe abantu batawusobanukira ariko hari ubwo uca mu bintu bikomeye cyane kubera iki umwuga wawe ukavuga uti ibi nakazi ukihangana njya mbona wabonaga ko mu gihe cy'intambara ya Ukraine n'Abarusiya n'ubu nubwo ikirimbanyije umunyamakuru yagendaga agahagarara ibisasi inyuma papa baragukoma pe cyane nyerege bisaso no kuba nubwa Emmy nubwa atabivuze neza wasanga nayo mazi nawe byarwara hanye nkoyo yo sibyo bisaso navugaga bisaso pa ariko yo mvuga tereka nkuze inkuru yanjye nyitaha inkuru yanjye nyitangaza nyitahane wanayita ari nubwo yitangaza bure bisaso bikaba byinshi nabwo ugatuza ugatega kagongo bagakubita
kwita ni hatari ntaribi wa mugani emena bivuze neza ntago ibi bintu umuntu ababivuga kugira ngo ngungu inzego zihamenye niki ahubwo nyine ni inkuru y'ibintu bidasanzwe nko kushobora kugira ngo kavuga kuti no nzu ni nziza ntisanzwe aya reka kigareje bintu se banga ko buriya buriya none aba hari abagabo nimba binemewe nimba binemewe irene ntago byakwemerwa byakwemerwa bize gute ko bitakemera nago bishoboka gute ufata umwana w'imyaka 22 icyambere cyo ntago umukobwa muzima umuntu muzima utekereza ntiyakura bira mu mutwa ritayari imyaka 22 si umwana mbere na mbere tukirangiza ndabyemera ntago ari umwana umuntu si umwana cyane icyakabiri yego ibyo bintu ntago bibera hanze y'igihugu nimba bibera mu Rwanda abantu bemere kwishyura bakinjira bivuze ngo ni ubucuruzi bunasora cyane sezibyo cyane ariko bushobora ko ibyo busorera atari byo bukora iyo ni bisanzwe ku manywa bakaba basorera ko abari muri restaurant cyangwa akabari burani mba aba abantu bakontorora eh izi nzego zirakona ahari ya rero ngo zarabimenye zirirengagiza kuko ntago bishoboka ntago umwana w'imyaka 2025 yajye imbere y'abantu none utanagira ngo buri wese bari mukumba ke wenda ngo buri wese aho muri saro mwese bamwicaye ku murongo umwaka nagira ngo ongere ukosore iryo jambo ry'umwana Okay umukobwa w'imyaka 20 kuzamura 27 ntabwo yajye imbere y'abantu barenga 2030 arakaza ubusa buri buri ako ko arakazahemberwa mu mutwe rero none akazahemberwa kakanasora ntabwo ntabwo mu bintu basoye ariko se mu Rwanda ari business z'ukidasora mwana uyu yiyi none uzi ukuntu abagabo babameze abagabo mwabuze badatahane wabibereye uzi kumwe bameze awe nabuze ntabwo ukombye ntabwo ukombye ni umuntu utano abantu bameze nk'impimbi ewe katwakira umutumirwa ibyo bintu impimbi ngihombye nyuma y'amasaha nk'icumi ariko yahombye ukanye ngo amasafuriya bakomanye yewe umugabo bameze gutya ko cyaba ari ikibazo we akanura ntabwo uhombye ntakureba ku ruhande uzi ko niyo ukozeho umuntu ati umva nkubwire ahita akubwira ati ukuntu murumba page akaze ibyo bibaho biyubashye urumva hari ibihugu hari ibihugu numvise story ko ibyo bintu bibamo cyane cyane ibintu bihugu bitwa ko byateye imbere yego ariko twebwe mu muco wacu bro biratangaje se nkwifurije no kuzahagera simpamya ariko uko mu Rwanda ariho hantu umukobwa yambara na yambara uwo bafungiye muri arena ntabwo mwibuka se mu Rwanda ariho hantu umukobwa ashobora kujya umwe ni nko muri arena akambara akantu gasa nakabonerana n'igituza kigaragara akahita afungwa None hibaze none ngo yakure myenda yose bakagira mu bantu kandi makubyengana kwicara akarubira ati none utana ama tipu none ngenda na gutosa nari ibira hangaho urayize reka ngore aga byo nibikunda ubwo nimba bikorwa biremewe ubwo biranasora tuni yakira umutumire ubwo barabisorera kabisa iyo business mu Rwanda ariko se umutuzo ubuzima udasora wowe warubuze busorira ibindi nibyo nkubwira ubwo bandikishije ibindi bintu uri kumva abwo abantu baza bakicana nabo bose birahishe bivuze ko sibanga harimo na spectacle hari abantu baza bakicara bakenjoyinga bakenjoyinga ibyo bintu kandi baza benshi ngo rero ntabwo nta n'ikintu bagenderaho bavuga ngo yarazi uyu ntaza uwashaka wese yajyayo nange narebye ndavuga ngo gato ya babu winjira bakubajije iki nta na kimwe naragiye twishyura 5,000 warishyuye gusa narishyuye n'umutipe twe tumwe turishyura 5k bakakwambika wristband ukinjira ari ukujya ngo uvugurure babishyize ku rundi rwego baguha na wristband ukagira ngo nuzi nasohoka wongere winjire nziza cyane ibyo bintu ubwo biremewe ahubwo kuki byemewe ntibimenyekane cyane wasanga turi kwamamaza ibintu bitatwishyuye ntabwo turi kubyamamaza ahubwo namare ibizinesi iremewe ahubwo turi kuyamamaza itatwishyuye bakwambika na wristband ukongera ukinjira nziza cyane iremewe nziza cyane itamye kabisa imeze neza rero hagere saa sita kubyigana abantu baba babyigana utugira ngo ahubwo wagira ngo hari nk'ikintu cyahabaye kidasanzwe kurumva ukuntu abanyarwanda bashaka kwishima cyane abantu bashaka kwishima cyane kandi uko byagenda kose ibyo bintu ngo bireme ariko se kuki mutatubwiye ko ibyo bintu byemewe i Kigali ngo namwe mwigire yose ubu baratanzwe ntugiye kujya bitubana inkuru buriya reka wanagenda ugakonsa mwibuka neza bavuga bati urumogi hari uko rugiye kuzajya rukoreshwa byemewe n'amategeko yego ibyo bintu buriya barabitangaje bikanakorwa inkuru tunabimenya cyane banavuga ibisabwa kugira ngo umuntu abemererwa yakwemererwa kuruhinga urumva ko ibyo bintu nabyo bisa nibitangaje ariko wenda byemewe biramutse bitemewe rero yego biramutse bitemewe yaba gasabo yaba rwose ha
yaba taratubwiye ibyo bintu ko bitemewe nabyo nakubwira meya gusa se reka karere kagasaba nabo kagira meya gusa nawoze ndeba video kare baguye nkizo zikagira amafaranga zite ya ubwo nibaza kubukora umukwabo abantu bazasanga barariyeho dushimire n'abantu bakomeje kudukurikira kuri YouTube ni benshi babu abeshya ajya yihengeka akajyayo kandi mvuga ko none nagiyeyo nagezeyo bangejejeyo no kwambara nabi batubwiye ko ari amakosa none ngo kwambara ukuri ngo ntaribi oya nge sinzi ko byo bintu mu Rwanda bibaho Irene se nawe baramutoheje oya Irene ntago arajyayo uwo yaratose ariko ziko hari igihe umuntu atinda ngazakumburwa agasanga aribagiranye katwikomereze katwakira umutumirwa wacu wageze hano